Faranga. Ntayo nshaka. Mbese ushaka iki? Ibyo byose, ibyo wariye byose bigomba kugaruka. Hariwe. Njyewe ukabanza Reka nkubwire kunsaba rero. imbabazi mbere na mbere. Are wega imbabazi. Eh. Ngura kisi imbabazi hejuru y'amasambu yacu. Reka nkubwire rero, koco, nkukuriza ku murima ari amafaranga kugira ngo wikoze hirya, wikoze hino, ikarage nk'akamari mari ugiye ngo mbyitayeho, nta natanu naguha. Ariko kujya guteza ingaro ntibishoboka, kuko na mukuru wawe yayariyeho. Ikintu njye ntashaka kukubwira, ntashaka kukumvaho, sinshaka ikintu gituma ushyatama muri ino nzu. Ufite iwanyu, ushaka gutanga uba tumbuka ugende. Guhera kuri iri segonda no kutumva kwawe biziyemo, noneho nibwo njya kumenya, sinkivuye muri iyi nzu. Ndakubwiye ngo uravamo. Sinkivuye muri iyi nzu. Ahubwo urashaka iki? Sinkivuye muri iyi nzu. Koca. Ntabwo nayivamo. Reka. Rero ikintu musaba, urumva, kugira gutya abantu batangiye kwitegura, nabababwiye abo dukora nabo tugize gute, ukajya kumva ngo imyiteguro y'ubukwe mu isi ihagarara ni ikibazo. Kandi mu by'ukuri Bernadette ndamukunda pe. Bernadette yambereye imfura kuva najya kugira ngo ate amafaranga mve kugurisha isambu, akayatura akayansubiza. Shaka mbwire bera, abantu b'imfura bacyariho pe. Ko disi yarabimbwiye, kandi nawe aragukunda. Abantu b'imfura baracyariho ko tekereza miliyoni zingana kuri z'agakapu. Kandi none ikindi, umuntu afite umusaza urwaye, umuntu wabo nta kigenda, ariko nari hameze, reba inzu babagamo n'inzu abatera hejuru, umuntu afite amafaranga nk'ariya akemera kuyagusubiza. Bera, iki ni ikintu mpora niza mu mutima wanjye, nkumiwe, nkavuga nti akana kigira umutima. None urumva ejo yaraje arambwira ati igihe ibyo kandi bifuyemo tubihagarike. Bera, ntako ntagize kuri iki ngo kwa abantu bari kumushyiraho iterabwoba. Agakobwa twakundanaga, sinzi nakakubwiye, kitwa Burenda. Nawe yaramumbwiye ko ajya amutera iki n'ibiki. Uwo Burenda rero sinzi ukuntu yaje kumenya aho Bernadette yimukiye, ngo amusanga bwa mbere aramukoroga. Mu nyuma Bernadette uzwa yongeye kwimuka bwa kabiri, arongera amusangayo. Noneho kaminuza ya byose, noneho barahuye, amwereka invitation nyine ngo z'ubukwe bwanjye nawe. Mwari mwarazisohoye se? Ni ukuvuga ngo uwo mukobwa unijya kubivamo, twari mu myiteguro y'ubukwe, ariko nyine ari umukobwa udashobotse, ufite se ntazi ukuntu ateye. Ni abantu bagira amahane, nyina biyemera ngo ni abakire, barankoroza narataye umutwe. Nibwo rero nyuma yo gutakaza ariyo mafaranga, Bernadette akayatora akayampa, nibwo natangiye gukunda Bernadette, nibwo natangiye kumva umukobwa mvuyemo burundu. None nsanzwe n'ubundi bitameze neza, ngiye kubikora bisa nko ku ngufu, mbivamo gutya ko invitation zari zamaze gusohoka. Ariko noneho Bernadette ngira wenda agakosamo kamwe, ndajya kuvuga ko invitation zari zarasohotse, ariko ibindi byose yanayimubwiye uko byagenze. Rero umukobwa urumva yagiye ngo arazimwereka, aramutuka, aramukobora mu muhanda. Nuko nyine Bernadette agafata umwanzuro wo kubihagarika, ngo ubukwe bugahagarara. Ntabwo Bera, sinzi ikintu uri bukore rwose. Kuki atabanje ngo ngishe inama ko ibyo bintu yakoze nibi? Ntabwo yari gutinyuka gufata umwanzuro gutyo, ntabwo byari biba pe. Yaraje arakubwira ngo mbivuyemo? Yaraje ejo bundi asanga mu rugo ebana, nta jambo twavuganye, yinjiye ahita ambwira ngo ibintu tubihagarike, ngo ntabwo agiye kuzamwica. Ese ejo bundi ko twari turi kumwe ambwira ko ibintu bishyushye, mbona yishimye, n'ubundi aseka. Jite ibyo bibaye nko mu byumweru 2 bishize. Ni ukuvuga ngo rero nagumije kwenda kuvuga ngo wenda n'umujinya ako kanya, ariko kugeza kuri uyu mwanya Bernadette kunyitaba n'ikibazo. Ejo nagize gutya mwohereza message, namubwira nti se turi gupfa iki, kureba imyiteguro yaririmbanyije, kuko twari twaramaze gufata gahunda ngira ngo nyine nzamujyane mu rugo mwerekane, ngire gute bamumenye nyine nka fiance wanjye. Yaransubije ngo mbabarira, sinshaka kukwicira ubukwe bwawe na Burenda uriya, ngo gusa mbifurije urugo ruhire, icyo nashaka ni ukongera kumva umvanga mu bintu byanyu, ngo abantu ntibagiye kuzanyica. Ntako ntasobanuye, ntako ntagize gute, umukobwa aranga, aragarama, aravuga ati ubukwe yewe nabuvuyemo. Ese Jiribe, byibuze wigeze ujya no mu rugo kumureba basi ngo mwicare, ibyo bintu yongera bikubwiye mbona nkubona utamuhamagaye kuri telefone? Ni rimwe se ngiye inshuro izi ndinjirayo, nuko turabisikana, ninjira asohoka. Ahubwo Bernadette aragukunda, ahari afite ikibazo. Kunkunda arankunda, ahubwo ikibazo ngifite ni icy'ibyo bintu by'uburyo ki avuga ko ibintu yabivuyemo. None se ubwo niba yabivuyemo, ubusa ndamya mpangira kuki? Kandi uriya mukobwa tumaze gushwana, uriya kaburenda kariya, maze kubivamo, urumva nahise njya muri gahunda na Bernadetta, ari nawe nahise mvuga ati n'ubundi abantu bari bazi ko ndi mu myiteguro y'ubukwe, reka nkomereze kuri Bernadetta n'ubundi. Ubu ndakubwiza ukuri, twari twitegura kujya ku ntuzi, kujya mu rugo iwacu, nkajya kumwerekana. None rero rwose biragira ikintu mfasha, ibintu byanyobeye, ibintu byanyobeye, ubu nayobewe ibyo ndi bukore, nataye umutwe. Kandi rwose njye nabonye Bernadetta, nta n'uri mugore nazashaka, ubwo natambyihorera. Bernadette aragukunda, ntabwo nzi ikibazo yaba yagize. Ngenda bigusubiramo inshuro ya kangahe? Nta muntu n'umwe watoragura igikapu cyuzuye amafaranga ntaho muziranye, afite ibibazo bingana kuriya, ngo akikuzanire. Ariya namuhaye se yo kwifashisha ngo arebe utuntu acuruza n'iki byose, ariya nyamuha nabwo yarambwira ngo ntabwo ari ngombwa ngo kugira neza, ngo ntabwo agize neza, ngo nzaze kumushima. Njye nageze iwabo, ndege umusaza we yabaye, ndebye igikapu cyuzuye amafaranga asubije, nawe kandi ari amafaranga harimo n'ayo mugira ngo uranshimiye, ivuga ngo ushimiye, ntabwo ari kwemera ko bayanyibye, nshimira kugira ngo nayiyibishije. Kwica noneho uriya we. None ntabwo bari kumukira, cyakoze abagize Imana, agize Imana kuba atari jye bayaguyeho pe. None rero ugiye gukora iki rero sasa? Sha rero ndagufasha, nta kibazo, ndagufasha, nagenda mwumvishe, ariko nawe kamemu urabona ndatega ngira ute? Oya, icyo yavuga ndacyumva mbabwira, ntabwo naguha deal ishingiye ku magambo gusa. Urumva, genda ukoresha uko ushoboye kose wumvishe Bernadetta, ubwire uti ibyawe byose aho uwo mukobwa yaguteraga si umugabo wawe wamwohereje, ibyo ari kwigira ni ukuntu kubatesha umutwe, kuko abona yuko bamubenze. Nawe umwicaje nyine nk'umuntu mukuru nyine, mugira inama. Cyane, ni inshuti yanjye, tuganira byinshi. Kandi umubwire ko ubusanzwe azi ko nzi nk'inyangamugayo. Cyane. Urumva? Kandi aranabivuga. Rero. Kuri inyangamugayo. Mbabarira, ugenda ubinkorere aka kanya tuvugane, njya gukubita 200,000. 300? 300, ugenda unkorera feri nicamo nkuko mbyifuza, wenda dutangiye nkongera nkamugarura muri gahunda, nkongera nkamukunda bikankundira. Arimo aratinyuka akambwira ubusa, nta n'isoni afite. Gusa arareba akabona iby'ubukwe bwe na Bernadette ngiye mbyitayeho. Umuntu w'umugabo aratinyuka akavuga ubusa ngo ubukwe bwe na Bernadette, bamubwira amafaranga nariye, yaza ambwira ubusa bungana gutya gusa, nta soni. Nzakongera andi 100 ye. Yego, ako nawe nyine ntacyo, ariko uri n'inshuti yanjye kandi na Bernadette ni inshuti yanjye, ntabwo nakwanga ko ubukwe bwanyu bukomeza, mugakomeza urukundo rwanyu. Ni ukuri, humura, kandi ejo nzarara nguhaye igisubizo kizima, kandi ndakeka azaza no kukwirebera. Shimi, shimi, ntahangaha waje kunyisha wowe ugurishe imitungo y'iwanyu yose, uzu nta n'abana, nurangiza wicara ahangaha muri Kigali. Umva, ubu ni njye nawe, nta kindi kintu uri bumbwire, ubu ni njye nawe. Wazi ko ntazakubona, wazi ko ntazakubona, ndakumenyesha ko ubu ngubu ari njye nawe. Umva, uriya mwana nutamfasha kumurera, umva, nta kintu tuvugana, nta soni. Reba uko agikanura gusa, kuba abana bahagaze ngo rizabagabo, uri mugabo nyabaki utazikorera abo nta bwoba wantera wowe, nta soni. Ubu ni njye nawe turi kumwe, nta soni. Untana umwana mwaragurishije, ndabizi, aho namenye yuko uba urahimuka kuko wabonye ko mazi. Ubu noneho ni njye nawe. Nta ubundi ninde wakurangiye ahangaha? Gusa urumva ufite uruvugiro wowe? Kwirirwa nzamurira. Ufite uruvugiro ubwo? Ubundi se reka nkubaze, uwo mwana ntabwo ari wowe wamubyaye? Urambaza iki? Namubyaranye nande? Umwana namubyaye ku giti cyangwa namubyaranye nawe? Yimena agahinda gashira. No, umva, ni njye nawe ubu tuvugana, ni njye nawe. Umva nkwereke mama, kuko sinshaka kukubona muri iyi nzu, ndashaka kubona watumutse wagiye. Umva nkubwize rero ukuri, ubu ni njye nawe. Wagiye wimuka kenshi, ubu noneho ndakubonye. Usibye no kuyivamo ino nzu, nta nubwo ndi, umva, sindi buyikuremo n'ikirenge cyanjye. Iyi nzu usuze uburyo yubatswe, wowe hari n'itafari wigeze ushyiraho? Nzayibamo paka igihe, ahubwo n'umwana ndamuzana ejo tubana. Iki njyewe munyana ntabwo ndava hano paka imbere niyireresheje umwana boshye namubyaye ku giti, uri mugabo nyabaki. Nta n'isoni, urazana ku kabuno ukaza kwicara muri iyi ntebe. N'akabuno? Ese igihe tujya kubyara umwana wacu kutambwiye ngo mfite akabuno? Ubu nibwo ubonye yuko ndi mubi rero? Sawa rero. Ntazi. Abandi bagabo usize mu cyaro. Ndakubwiza ukuri ko ari njye nawe. Umva, ubu sinkiri mu cyaro. Numvise unanyurira ngo ndi umunyacyaro. Ubu nsigaye narasirimutse, ndi umunyamujyi, urumva? Namenye ubwenge mba None se n'umuhutu. urifuza icyo ubundi? Nifuza iki? Nifuza iki? Ndifuza ko tubana hano mu mafaranga wagurishije imitungo y'iwanyu. Umva rero nkubwire. Dufatanye kurera umwana. Mama, kuko umva nkubwire. Iki? Mbwira icyo wifuza. Nimba ari amafaranga, nyaguha ugende. Nshimiye ni njye nawe. Sindi busohoke muri ino nzu, barakubeshye, urumva? Rwose urifuza icyo ubundi? Ntabwo ndi buve hano, ntabwo ndi buhave. Ndashaka kubaza. Ase. Chéri. Umva rero. Ikibazo kiriya cy'uno mugore ni ikihe? Ni stress z'abagore nyine, ntubibona se hari? Reka nkubwire rero, ntabwo uba muri iyi nzu wenyine, turi hano hagati y'abaturanyi. Fata munyana uyu nguyu umusohore, mujye kubiganira hanze. Inde asohorane? Iyi ni imitungo y'umugabo wanjye, ngomba kuyibanamo nawe. Ntabe we. Reka nkubwire rero, niba yanakubeshye ko ino nzu ari iye, yakubeshye nabi. Iyi ni inzu tubanamo nka famille, ntabwo ari umutungo wazanamo umugore kubana we nawe. Umva, nimushaka mubigenze gute, sinsohoka muri iyi nzu. Shimiye, sohora n'umugore. Gilbert, uyu si umugore wanjye, twarabyaranye. Kuba Mwarabyaranye mufite igihango. Ntacyo ndamufasha, agenda ave hano. Inde? Nkubwire rero. Ndagufasha ugende. Umva mubwire munyana, icyo ushaka. Munyana, s'il vous plaît, mugabanye umunwa, mugabanye induru. Turi hagati y'abaturanyi, turi hagati y'abandi bantu, twikamenye basetse bihanduringe mu buryo bwawe. Icyo nshaka ni ukumva uyu mugore avuye hano, ibyanyu mujya mubivuganira. Umva, Sino twe tubaza guhabwa n'abasetsi. Ubundi wowe ninde wivanga mu bibazo by'umugore n'umugabo? Nuragira n'isoni akumva ko ari mwe wagira ngo ni inkotsa. Uri murivanga mu bibazo. Uyu Nshimiye n'umugabo wanjye, wowe Ntabwo uje ari umugabo wawe. Okay. Ibyo birakwiye. Shimiye, nkuko abivuze, ntibindeba koko, sawa. Ntabwo It's okay. bikureba nyine. Nibyo koko Ni rwose. njye nawe tugomba kubihindura. Nibyo, nanabyumva. Nta bintu byinshi. Shimiye, handura icyo kibazo. Icyo nashaka ni ukubidura mu nzu seto. Makoko. Iki ni iki? Urambaza iki? Okay, reka nkubwire. Urashaka ikibazo, mbwira ikintu ushaka. Umva, ngomba kubana nawe muri ino nzu, nta kindi, tukarerana n'umwana. Ntabwo rero biriya bintu byumvikana rwose, ntabwo byumvikana nk'uko nahereye kare mbigusobanurira. Erega twebwe turiyubashye, twebwe turi umuryango ukomeye. Ariko ibaze kugira ngo imbwa nk'iriya y'umuzunguzayi icuruza avoka aba ariyo ituma ibintu byose bisubira inyuma. Uriya mwana murashaka kumutesha icyerekezo cye cyiza yari afite. Nk'ubu ngubu yari agiye kujya kwiga, nk'ubu ngubu twari turiho tumupangira imishinga nk'urugo rumwifuriza icyiza. Eh? Ariko ndebera iyi ngegere icuruza avoka maze itume ibintu byose. Ndebere ese, iyo murebye mugatekereza, mukitegereza Gilbert, buriya mujya mubona hari n'ahantu ubundi bari bahuriye? Ntabwo bishoboka habe na gato. Ntabwo umuryango wa Karinijabo dushobora kwemera icyo gisebo. Ibyo bintu ntabwo bishoboka, muzabyibagirwe. Hanyuma rero reka nkubwire, niba mudatekereje neza ngo mwongere mwumve ko mugomba guha umuryango agaciro, uyu mwana ntakirya, umwana asigaye agira agahinda, n'amasomo ye ntabwo akiyakurikira neza nibura. Kandi tukaba dutegereje ko arangiza amasomo yari ari kwiga ubu ngubu agakomereza mu mahanga. None ndebera mumaze kumutesha umutwe. Reka nkubwire rero, umuryango wa Karinijabo ntabwo dushobora kwemera guta agaciro, ntabwo bishoboka. Ega madamu, hari bimwe umbwira nanjye ndabyumva. Ntabwo ubyumva. Iyaba wabyumvaga, ntabwo ari ahangaha ibintu byari kuba bigeze. Ntabwo bishoboka. Oya, nyumva, wenda tunumvikane. Ntabwo nzi ko nshobora kukumva. Ngaho mbwira numva, ariko ngaho Urabona mbwira. mu by'ukuri naguteze amatwi. Ariko wibuka ko uri kuvugana na madamu Karinijabo. Ntabwo ari uko nguko iwacu duteye, ntabwo ari uko duteye. Ese kwa Karimijabo ntimwumva? Turumva, ngaho guteze amatwi, reka numve ko hari ikizi mugiye kumbwira. Mu by'ukuri nanjye hari aho bigera nanjye nkumva na émotions ziramfasha, kuko Gilbert natwe nk'umuryango byaraducanze rwose. Nuko Twebwe mukora twageze iki? n'aho tugira ngo ahari n'uriya muzunguzayi yaramurose. Oya. Ntabwo tutageze. Oya, ntimuzazanemo iby'uburozi. Mwebwe mugomba kubanza gusobanukirwa neza aho uriya mwana wacu akomoka. Nese dukora iki? Mukwiye kwicara nk'umuryango mukiga kuri iki kibazo, naho nibitaba ibyo muraza guhura n'ishyano. Ega wa mubyeyi we, natwe turabona ko ari ikibazo, kandi nk'uko nabikubwiye na hagati mu kiganiro, natwe twatunguwe n'imyitwarire y'umuvandimwe wacu rwose, kuko ntabwo natwe twishimiye kubona Gilbert ajya kubana n'uriya muzunguzayi. Twagize ngo rwose ni amarozi. Ariko Sinkubeshye. tekereza kugira ngo mureke bigeraho dutange invitation mu bavandimwe, mu nshuti zacu, mwe mubizi neza yuko uko ibintu bimeze, mukemera invitation zigatangwa gusa muba mutaradutesheje agaciro. Cyakoze reka mbareka nyine, ubwo ngubwo mufite icyo muzabikoraho nk'umuryango, ariko simbizeye. Undi n'undi uri hano. Wese bite ko mbona uza nk'iyagateka? Isura ikuzanye hano igukuye he? Uraza kuvuga se cyangwa urava hano ugende? Ndakubajije, nta wundi muntu uri hano. Urambariza. Muri iyi nzu. Wowe umbaza urinde? Uransekera se nibyo nkubajije? Mada, niba uri na madamazeri, ndabona kuvuga byakunaniye. Ca hano ugenda, inzira yakuzanye wayibonye. Nje kureba Nshimiye. Hey! Utambwira ko nawe uri mu bakobwa biruka inyuma y'umugabo wanjye. Nawe yarakurindagije se? Yesu, biratangaje kubona umukobwa nkawe wiruka inyuma y'umugabo ufite umugore. Uzabaze. Si abakobwa bo mugira ubwenge. Ntabwo baba. Wari ndi mu rwego rwa Nshimiye njyewe. Urashatse kuvuga yuko njyewe nuko mpagaze? Ushatse kuvuga yuko umugabo wanjye adafite umugore mwiza? Ubuse wowe uri? Ese reka nkubaze. Uri umukobwa, uri umudamu, uri igiki? Kumwe ufite akarimi kameze nk'amarijuzi. Numva neza mukora ibura umukobwa ari we urakaki, ntabwo mbizi. Nuko kuntu uhagaze udafite shinge na rugero, urambona njyewe nge ndi umugore w'umugabo shiri. Utazamenyerera mu rugo rwanjye. Utazamenyera wowe. Nari nzi kuyashimira ngo muhe akazi ndebe ko yagutunga. Urabona ukuntu umeze? Genda ndabaza abakobwa buri urindaya wari usanze ndi mu nzu ugira ngo ubwa mbere mbonye umuntu yansuzugura. Nshimiye. Uzabaze. Umva kura mu kanwa kawe umugabo wanjye. Ni papa w'umwana wanjye uriya, ndavuze ngo nkubone ureba. Ese birandeba. Vira mu rugo winantera n'umunwa mbabarira. Umva agakobwa, niba uri n'agakobwa rero n'akagore simbizi. Ndavuze ngo zinga ububinga bwawe usubireyo aho uvuye, urahazi. Mvira mu rugo gira vuba. Hasi. Genda se genda windeba urandeba iki se wandigira. Ni nakanyamwakute naye zimbwira cyane rimwe. Ewe yanashize. Mama yanjye. Umva rero nkubwire. Ubwo ubona uko nguku ubukwe bwacu bugiye gupfa kandi bwishwe na mukuru wawe. Gute se? Harya wambwiye ko mwamenye gute na Gilbert? Gilbert ntabwo ari njye twabanje kumenya, namenye na mukuru wanjye. Yego. Mukuru wanjye yarambwiye ngo Gilbert yamusanze ahantu acuruza amavoka, amata agakapu kari karimo amafaranga. Mukuru wanjye akarebyemo arayabika, twebwe ntabwo twigeze tubimenya mu rugo. Mukuru wawe nyine uriya bakundana? Yego. Yego uriya bari bagiye Bernadette. Yego Bernadette. Ubwo amafaranga arayafashe aramusubiza. Ayamusubije ngo baraganiriye, amubwira ibibazo twari dufite mu rugo ko umusaza wacu yararwaye ameze nabi. Gilbert nyine niko kudufasha. Kubera ko yamufashe ari inyangamugayo, niho bahereye bakundana. Ndabyumvise. Dore rero icyo nshaka kumfasha. Urabona mukuru wawe uriya, urebe n'umuryango wacu kwa Karenijabo. Byonyine no kuba uriya mukuru wawe yaragiye kubana na Gilbert nabyo ubwabyo ni igisebo, ariko ntacyo icyo cyo twari twarakihanganiye. Ariko ubu ushobora kwibaza yuko twamaze gutanga invitation none bikaba bigeze ahangaha tudashobora kubona ikintu tubwira abantu. Ndashaka rero kugira ngo mfashe iki kintu. Ugiye kugenda wegere mukuru wawe uriya, ntugire ikibazo, ntabwo ari ugupfa kubikora gutyo gusa. Ndagushakira sibyo? Uregera mukuru wawe kuko njye nabonye uri akana keza, ntabwo nabonye uri umwana mwiza rwose dushobora gukorana. Hanyuma ugende wegere mukuru wawe muganire, hanyuma ushake ukuntu ukoreshe ubwenge bwawe bwose ufite, ushake ukuntu wakemura ikibazo, ugakora ibishoboka byose ubukwe bukaba. Kuko ntabwo twakwemera guseba rwose. Ntabwo twamaze gutanga invitation ahantu hose, inshuti zacu, imiryango, ariko ubu nta kintu tukibona tukivuga. Bivuze ngo uri kunsaba gutandukanya mukuru wanjye na Gilbert? Nibyo ngusaba. Ariko kandi wumvise yuko harimo akantu. Usaba ntabwo ukeneye guhindura ubuzima bwawe. Ariko nuri rwamaze guhinduka Gilbert yaraduhindura ntabwo. Umva nkubwire sister, njye nakubonye reka nabonye uri umwana mwiza, nabonye uri umwana mwiza. Twakorana wowe. Wowe binyemerere gusa. Noza numva umbwira yuko Gilbert yabafashije. Ubundi wowe ukora iki harya? Gilbert yashingiye mukuru wanjye iduka ricuruza ibyombo, nanjye arahindukira aramfasha, nshingira agakantine, nsigaye ncuruzamo ibintu by'ibyayi n'ibikoma. Mukuru wawe Bernadette nyine? Yego. Reka nkwereke rero, muri iyo bizinesi nyine uriho ukora ngiye kukongeramo indi 1,000,000, hanyuma ubundi nanjye nkurikiranire iriya deal, kandi ndabizi ko nawe ubikeneye. Ikindi ndabona uri umwana mwiza twakorana, hanyuma rero nunkorera nanjye ibyo nkeneye nzagukubira kabiri, maze urebe ko nawe udatera imbere. Hari ikibazo ubyumvamo? Ngaho nawe tekereza, reba umuryango wacu wo kwa Karinijabo, ibaza umwana wacu ubukwe bwe buramutse bupfuye, uzi n'ukuntu abantu badufata muri iyi karitsiye, hejuru y'uriya mukuru wawe w'umuzunguzayi wirirwa acuruza avoka. Urumva tutaba dusebye? Tekerezaho nawe wumve. Nshimiye rero sasa twumvikane nshimiye. Mvana izo njaba imbere z'intoki nta soni. Urimo urampereza ibyo njaba z'intoki zawe. Nshimiye reka twumvikane. Twumvikane ufungure ubwonko bwawe neza. Umenye uri gukina nanjye Karinijabo ntabwo nkinishwa. Uranyumva neza? Ntabwo nkinishwa njyewe. Mwe murankiniraho nta soni. Fata umuryango kuva kera ubimenye neza ufungure kuva kera. Ndinze ngana ntya. Nta muntu uramenyera. Shaka kunsebya nta soni. Nta soni. Ikibazo ni ikihe? Cya gicucu ngo nimwe wanyu kirihe? Inde. Gilbert, bumbafu yire yiko wapi? Nta soni urafata umwana wanjye mugashaka we. Ntabwo muzi uwo muri gukina nawe. Ntabwo muzi uwo muri gukina njyewe. Ntabwo nkinishwa we. Gilbert rero ntawe uhari. Yabyutse agenda. Umva wimvugiramo kandi niyo mpamvu musuzugura. Niyo mpamvu musuzugura. Nje nirukanka. Mbakeneye mwembi. Turiho turumvikana neza uri gufungura ubwonko bwawe. Kiriya kigoryi ukibwire ngo ubukwe bugomba kuba 100%. Nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo guhagarika ubukwe bw'umwana wanjye. Uranyumva neza? Nta soni wowe. Macho mbaya. Funga kinywa we. Sinkavuge ngo nawe mvugiremo. Nonaha mubimenye neza. Iyo mwumva ko ubukwe butazaba ntago mwari kuntesha umutwe ngo mutume ntumira imiryango. Bagenzi banje baba bosi bose bari we chunga sana musilete michezo.